Ubwo nyine nagiye gusenga nsanga padiri ntawe uhari, arambwira ngo bimeze ngo misa niyinyisomere da. Ubwo nyine nanjye nahita nkubitamo cya gikanzu ndayisoma, ariko ikintu cyambabaje, nakundaga abakirisitu, Kristo yeza akuzwe, bakanyihorera sha kubera ari padiri. Aka nyine nari nambaye ya kanzu, nanjye n'inshuti yanjye, nuko nayishyize mu nzu, ariko nta kibazo nyine nasomye misa baragenze. Babwiye ngo bahane amahoro ya Kristo na bari kwinywera amabyeri mu kiliziya, ahubwo nta kuntu wazana. Turi mu misa yarangiye nyine, mu bukwe narize twagira gusoza, yari yabiye ngo twakire abashyitsi baje bamucungiye, ahasanga n'ibiryo bijya bishyashya.